Hanyuma se nimwe tuyifatanya muri surveillance muri iki cyumba hano byiza cyane rwose hanyuma rero nagira muze kumfasha kugira n'umutekano muri rusange ntugire ikibazo ntugire ikibazo ese nibyo birimo yo nta kibazo nawe ukopera na duhari hawe abadukopera okay murakoze hanyuma rero nagira ngo muze kumfasha kugira ngo abana baze gukurikiza amini bameze neza nibasaba nk'uruhushya umwe navayo wenda umuherekeje akavayo nawe akaza kumuherekeza nta kibazo ngende aherekeza abakobwa gusa kubera iki ni giye usanzwe mbamenyereye na mugenzi wanjye arabizi cyane ko resheje ibyo ngibyo byo asanzwe akora mu buzima busanzwe muri surveillance uravuga ukuri yarabitojwe nabitojwe yarabitojwe cyane resheje nikirenze kuri ibyo ngibyo ni ngenge nyimizana turite zakobwa ziri uko bimeze okay nta kibazo hanyuma rero nagira ngo muze kumfasha iki kintu kuko urabona kuri site de kuri site hano ndagira ngo ari nge murezi cyangwa se wakoze surveillance hano uzaza mu kamonota ndu wa mbere ushaka kuzamuka wenyine Tuzamukiraho. Oya komanda si byo mvuze. Ahubwo ndagira ngo ningira amanota meza nibura ku site d'examen. Nzaba uwa mbere amanota meza mu barize bose bari hamwe. Ngira ngo nawe ari kumwumva. Ushaka kutuzamukana. Soko bazamuka. Wazamutse gese nawe tukazamuka cyane. Mara nyemere. Aba nta kibazo nawe. Hanyuma rero reka tunze utange ikizamini abana batari bakore kuko amasaha agiye kugera. Sibyo? Aba nta kibazo. Murakoze cyane. Girango rebyo nshuka amazi kubivugana amabwiriza ni yaya ndee ntabwo ahinduka ahubwo ndabibutsamo make kugira ngo mu kizamini cy'a leta he kugira iteko na rimwe ryaba ryaza kukugonga turi kumvikana neza we na mbere ndabona mwicaye neza ibyo ni sava nta wiciranye n'undi kandi baturuka ku ishuri rimwe cyangwa se ku kigo kimwe komanda muramubona ndetse na mugenzi we uraza gukenera gusaba uruhushya arajya muherekeza ako nanone nta wemere kurenza iminota ibiri mu ruhushya yasabye cyangwa se mu bwiherero hari turi kumvikana neza icyo nabibutsa kimwe cya nyuma toute tentative de tricherie c'est un boro twumvikanye neza ndabaha ibizamini mutegereze iminota mike n'umusifure kamanda yivugije ubwo muratanga ikizamini bonne chance hanyuma rero urasoma gusa urakora utegereje umusifure Tegereze isifure some seriously When the bow breaks the cradle will fall but mother will catch you cradle and all Hanyuma gukina ni fomu wambaye Njyewe ndwa umusonga iyo nguye mu ndira bita njya muri ko Kamanda Imana rwaye umusonga rwaye umusonga umusonga uriye unyeke Arwa iyo nkuye mu yego umuntu arwa iyo nkuye ni mbeho mitanja muri komo ayi we ni mbeho tujya muri asanga kushuri bigaho barabize kurwara umusonga ni ndo bizi kari we nigisha urabize komanda twese turabize gafege ararwa ararwa barafatanyije wabumbije wabumbije barafatanyije oya komanda ndarwaye nukuri eh komanda reka tumubarega akurikiza amenye mutire zifri niko nababwiye sibyo bonne chance catch you cradle and all baby is drowsy cozy and fair mother sits near urakirebye n'indi ubikubwiye hari filimbi umvise komanda suvugije filimbi koko yamugije filimbi urayivugije nayo umvise wenyine wumvaga iyo filimbi ari nyayo ntabwo filimbi yumvise nuko urayivugije urayumvise ushaka kugira ikigo ryo ushaka kugira ikigo ryo niza pika mutukumwe niza pika mutukumwe pika y'umutuku ushaka kugira icucu we nani soye uhushyemo mushyemo gute imamu ya mungu uhushyemo na nawe wabasira gudigombe kwa gicucu niza pika mutukana mwe saturusha ubwenge Ndabyo nose ukuri kuhumeka kitari kuvugiraho. Mereza nagiye dufitanye nawe amagambo nawe. Mirongo inakuvuyeho. Akira twagiye. Noneho ubu twatangiye twese muri rusange n'ifirimbi ya rusange twagiye gitari. Tumavura umubiri. Bamukuyeho 30, 12 kuri korora byose. Singiye muziki. None se urabyitambika amagute. Twagiye ifirimbi ya twese.
those eyes. Tanje kumisha. Niza bika mu tukumwereka. Se komanda. Utanje kumisha na nisoni. Se komanda wura urankura amano tangande uri mwarimo. Eh, nacyo nshinzwe. Si we sushinzwe umutekano hanze. Nshinzwe umutekano hanze. Ndi umunyero ndi kuzenguruka. Ndi umuzamu ngize umuzanyi. Niza bika mu tukumwereka. Komanda inebe yicaraho abantu bamwe. Nasi nebe kusicaraho umuntu. Ngira umuzamu. Komanda mukuru atanu y'ikiguri. Birase bibaho. Komanda. Ndabona rero aho ugeze muri kubangamira abanyeshuri uba mwasohoka umutekano hano neza kwimenyera. Ariko mamuri habiri yo kumvugisha amagambo angana gutyo yose. Oya, namubangamiye kandi ikizamini cya Leta amanota abiri ni menshi cyane. Reka tureke kubangamira abandi aho. Bon appétit. Nako bonne chance. Komanda. Kuno fasho muhungu. Simpo. Ticha nago meze bitu bigenze bitu. Njyana hanze muganirise. Soka pa. Namwe yaho yaricaye. Nagorananira ko acyari gukopera. Arimo arakopera. Arakopera. Soka pa, soka pa. Bone hanze cyane muganirise. Why you stand up for it? It is up. Miss Victor, we're going to uniform. Musaka, Soka, soka.
arayifashe kwanza mukomeze muri brigade mukomeze mukayifashe mukayifashe mukomeze muri brigade mukomeze mukomeze Nari shaka ko mumi yindi brio Commander, yego ndakumva. Ndamushaka kujya kuri toilette. Sha kugira ute? Ajye kuri toilette. Ninde niba ari umuhungu umwe rero. Wewe ni umukobwa. Wewe ni umukobwa. Minota ibiri kandi. Minota ibiri. Ntagwirenza. Ntagwirenza. Ako koko wenda nize ubwa subwambire mberekije. Ngo mu. Ntagwirenza ndabizi. Ngagoka. The thing is this. Aha. Twari turimo hariya. Aha. Hariya. Muko iki? Mukomeze mwishigudi mwari kizamini cyarakirangije.